Reka mbasuhuze mwese mwahisemo gukora subscribe kuri channel yanjye Liliane Iradukunda. Mbashimira cyane mwese mukomeje kunshyigikira. Uyu munsi rero mu kiganiro cyacu tujyanye mu karere ka Musanze aha ni mu murenge wa Kinigi. Abantu benshi bashobora kwibaza se mu murenge wa Kinigi habiki, abenshi baribaza wenda ibirunga, benshi bakahita bibuka ko ari naho ingagi ziba, benshi bakibuka ko ahanga ari naho bitira izina. Hari n'ushobora kwibaza ngo agatatekereza ibirayi bya Kinigi. Uyu munsi rero uyu munsi tugiye gusura agace ahantu bitira ingagi, mu gihe cyo kwita amazina ingagi hano mu murenge wa Kinigi. Aha duhagaze hariya hari igishushanyo cy'ingagi, ni naho bitira amazina ingagi. Buri mwaka ni umuhango uzwi hano mu gihugu cy'u Rwanda, ni umuhango uhuza abanyarwanda ndetse ugahuza n'abanyamahanga baturuka hirya nino ku isi baje kureba ubwiza bw'ingagi ziri hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nk'uko rero mubibona iruhande rw'iriya ngagi ishushanyije hari n'ikirunga cya Sabyinyo, kimwe mu birunga bigaragara hano mu gihugu cy'u Rwanda. Turaza no kurebera n'ibindi bitandukanye biri muri kano gace tuganira n'abaturage bahatuye. Nizere ko turi kumwe, ntujye kure. Mama wiriwe? Yego. Umeze ute se? Nta kibazo. Amazina yawe ni ayahe? Muhawe n'Imana Felicite. Muhawe n'Imana Felicite. Nawe uri umuturage w'umurenge wa Kinigi. Cyane. Ese hano mu murenge wa Kinigi ni ibihe byiza bihari? Umurenge wa Kinigi? Dufite ingagi. N'ibindi byinshi, turahinga ibirayi. Dufite iterambere ryiza cyane. Ese ingagi urayizi? Cyane. Warayibonye? Ingagi ndayizi, imbogo ndayizi. Nkima ndayizi n'utundi twinshi. Ingagi se wayibonye he? Ingagi aha mu birunga zirahari cyane. Ubashije kujya mu hari abantu rero bibwira ko kujya kureba ingagi ari ibintu bigoye, atana n'amafaranga ni menshi. Ahantu mutuye hano mwe mujya mugira ayo mahirwe? Cyane rwose. Tuzibonera ubusa nta kibazo. Ingagi usibye ibirunga hano mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze hari n'ingoro y'umwami ari naho twasuye. Nanone uyu munsi tugiye kurebera hamwe rero ibiri muri iyi ngoro y'umwami. Aho ahangaha ni igisasiro cy'umwami, aho umwami yibikira, ntabwo umwami aryama aribikira. Tugiye kureba rero byinshi kuri iyi nzu. Aha rero mu ngoro y'umwami urabona ko hari byinshi twatugiye kuganira n'abantu tuhasanze. Hari abaje gusura ingoro y'umwami, baje no gusura ibindi bitandukanye hano mu karere ka Musanze, bagiye kutubwira byinshi babashije kuhamenyera. Nitwa Tuyisenge, Tuyisenge ja imigenzo y'ubwami ndayizi myinshi. Ikindi cyongeyeho nasuye mu Rukari, nagiye mbana n'abakuru, mbese nyine urumva yuko ntago nabiyoberwa. Ngo ducirimo muri make rero imigenzo y'aha turi. Iyi ni inzu, iyi ni inzu y'ibwami. Abantu bagiye batembera mu Rukari bagiye bazibona inzu nk'izi ngizi. Ahangaha niho umwami yoteraga. Iki kibindi rero bashyiragamo icyo bita intango. Intango niyo abantu basabaniragaho. Abantu bagiye bajya mu byaro mwagiye mubona yuko bashyiramo imiheha myinshi, abantu bakanyweramo bigiye bitandukanye. Uru rukoma urabona rwarashaje, ubundi uru rukoma ruba ari rushyashya, bashyiraho urukoma rw'insina. Hanyuma rwa rukoma rw'insina bakagenda barupfumuza imiheha. Twavuze rero ku kintu cyitwa uburiri bw'umwami, ubundi ntabwo babwita uburiri bw'umwami, babwita igisasiro. Ntabwo bwitwa uburiri. Uburiri ni ubwacu twebwe abasivile rubanda mbese. Aha rero ni igisasiro cy'umwami. Umwami rero urabona yuko iki gisasiro cy'umwami gifite imiryango ibiri. Uyu ni umuryango umwe, noneho hariya mwabonaga ni umuryango wa kabiri w'umwamikazi. Umwamikazi rero ntabwo yanyuraga aho umwami yanyuze. Hanyuma iyo umwami yajyaga
yajyaga kuryama cyangwa se kwibikira ntabwo umwami aryama aribikira ntibavuga bavuga iyo yajyaga kwibikira yazamukiraga ahangaha barwita urutara kera niko barwitaga yazamukiraga ahangaha abubu ngubu yakubwira ko ari igitanda barwita urutara urunguru hanyuma umwami yuririraga ahangaha ubundi mu muco wa Kinyarwanda tuzi yuko umugabo aryama imbere aho bita kurwuririro noneho umugore akaryama inyuma abeshi bita ku nzu aho bita ivure none mu Kinyarwanda cyiza bahita ivure ni ukuvuga ngo rero iyo yakataga gutya umwamikazi yazengurukaga hano inyuma agahinguka inyuma y'umwami atagiye kurenga umwami ubundi mu muco kiranazira nta mugore urenga umugabo kirazira ni ukuvuga ngo nubwo umwami yabaga ataraza yagombaga guca hariya aho agenewe ntago agomba guca mu kiryamo cy'umwami agomba kuzenguruka akajya kuryama aho bitivure niho abagore ubundi bagenewe bagomba kuryama si ibyo by'uwo muco wacitse ntago byemewe buriya ikintu iyo bakubwiye ngo mu muco ntago cyemewe bifate ko kitemewe nyine ubona ko twica umuco ubu turi kwica umuco bo mu muco wa Kinyarwanda habamo icyo bita kirazira rero ntago byemewe cyaraziraga yuko umugore arara ku rwuririro umugore arazenguruka akajya kuryama ivure kandi cyaraziraga yuko umugore arenga umugabo niyo mpamvu rero mu muco wa cyami no mu bantu bakomeye ba kera baziririzaga ibi bintu wasangaga inzu za kera n'ubundi nuko zabaga zubatswe wasangaga umugore azenguruka akajya kuryama ivure hanyuma umugabo akaryama ku rwuririro iyi nzu y'ubwami rero ishushanya n'ubundi n'izindi za kera kuko n'abakera n'ubundi nabo bubakaga inzu zimeze gutya ariko kiriziya yakuyeho kirazira niko bivugwa nyine yuko kiriziya yakuyeho kirazira ariko ubundi mu muco nyine kandi nyine umuco dusangiye uraturanga niyo mpamvu rero tugomba kubaha hano umwami niho yotiraga yarazaga kwicara akota hano niho bacanira umuriro aho ngaho aha kandi mu ngoro y'umwami hari n'urusyo urunguru akarirwaho umwamikazi yifashishaga mu gusya amasaka yo gutekamo umutsima agira ati amasaka rero yavagamo byinshi hari n'abakibyifashisha kugeza kuri ubu ngubu mu gusya amasaka haba abarya umutsima haba n'abakoresha amasaka mu bundi buryo butandukanye murabizi ko amasaka avamo byinshi kandi bidufitiye akamaro ku ngoro y'umwami rero tuvuye mu nzu hano hanze hahoraga intebe hakaba intebe eshatu muri izi ntebe harimo intebe y'umwami umwami ntabwo yahoraga mu nzu mu gihe yabaga ari hanze yabaga yicaye kuri iyi ntebe mu gihe umwamikazi yabaga arangije imirimo itandukanye yazaga akicara kuri iyi ntebe noneho haba hari undi mushyitsi uje kubasura cyangwa se undi muntu uje abagana akicara kuri iyi ntebe barangiza bakaganira bakagirana ibiganiro bitandukanye aha rero niho umwami yabaga ari mu gihe atari mu nzu we n'umwamikazi ndetse n'umuntu waza abagana ibwami rero usibye hano ku nzu y'umwami n'umwamikazi bararagamo hano inyuma turasanga indi nzu n'inzu ebyiri abana b'umwami naho babaga abana b'umwami naho bararaga hakaza indi nzu yo haruguru ariyo bakiragamo abashyitsi baje babagana n'aberetse intebe babaga bicayeho mu gihe wenda umushyitsi abasanze hanze ariko nanone ntabwo umushyitsi yagusura ngo ahere hanze ahubwo mu gihe babaga bagiye kwakira abashyitsi
babakiriraga muri iriya nzu yo haruguru. Reka twinjiremo turebe no mu nzu y'abana b'umwami ko habaga hameze. Iyi niyo nzu y'abana b'umwami. Inzu rero y'abana b'umwami nabo habaga hari ibijya gusa nk'ibiri mu nzu y'ibwami. Aha ni ku gicaniro barotaga nabo, kuko nta n'umuriro bagiraga w'amashanyarazi nk'ibyo tubona ubu. Ugasanga nyine rota iri hano twasanze ni wagira ngo bari bacanye. Y'abana b'umwami ubona ko gifite n'ivu ry'avu tuhasanze. Tugera no kureba aho umwami n'umwamikazi bakiriraga abashyitsi baje babagana. Aha rero niho umwami n'umwamikazi barazaga umushyitsi waje kubasura. Abashyitsi murabizi, hari abashyitsi baza bataha, hari n'abashyitsi baza barara. Iyo rero waba uri umushyitsi uri burare, uba ugombaga kurara muri iyi nzu. Nizera ko wowe utari ubizi ko mu karere ka Musanze hari ingoro y'umwami. Urabimenya ko mu murenge wa Kinigi hahandi abantu bitira izina hari n'ingoro y'umwami. Nuza rero uzabasure inzu y'umwami, yaba ari inzu y'umwami, yaba ari inzu abana b'umwami bararagamo, yaba ari iriya twabonye y'abashyitsi bararagamo igihe babaga baje gusura umwami n'umwamikazi. Byose byabaga bikozwe mu bwatsi bw'inshinge, ubwatsi bukaba buturuka ku kiyaga cya Ruhondo. Naho ni hano mu karere ka Musanze. Murabibona ko zabaga ari inzu nziza, inzu ziteye amatsiko. Nawe waza nyine ugasura ubundi ukarushaho kumenya iby'amateka y'abami batubanjirije. Rero ni mu bikingi by'amarembo y'ingoro y'umwami. Ni ibikingi byagombaga kuba bigizwe n'ibiti bigera kuri bibiri. Uyu akaba ari umuvumu, uyu nguyu akaba ari umuko. Byose byo byagombaga kuba bihari mu bikingi by'amarembo yajyaga mu ngoro y'umwami. Uyu muvumu rero nawo wakorwagamo ziriya ntebe mwabonye umwamikazi n'ababagana babaga bicaye. Habaga ari ahantu heza cyane. N'ubu ngubu imyaka ishize ni myinshi, nta mwami, imyaka ishize ni myinshi, ariko urabona ko n'ahantu ubundi hakibereye ijisho, ahantu hakurura ba mukerarugendo, abantu baje kuhasura kandi abantu bagataha banezerewe, abantu bakunda agafoto nkanjye bakifotoza, bakabona udufoto dusa neza. Nawe uzaze. Akarere ka Musanze karagendwa cyane. Ni agace gakunzwe cyane, dufite amahoteli cyane, abakerarugendo baje kureba ibyiza byacu. Birashimishije kandi natwe abaturage hari iterambere biduha. Utaraza nyine uramuhuye ubutumwa, utarahagera wumva nta n'ikintu bimubwiye, wamubwira nk'iki? Umuntu utarahagera keretse uburyo wenda nko kubona itike bigoye, ariko abenshi barifuza kuhagera kuko haba hoteli amatsiko. Nawe urabakumbuza kuzahagera. Murakoze cyane. Murakoze. Ikiganiro nitujyane tukaba twajyanye mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze. Nizera ko mugiye gukomeza gukora subscribe, like,
na share kugira ngo abantu barebe bimwe mu byiza bitatse akarere ka Musanze ariko byo byariko ibyo gucyacu cy'u Rwanda naho ubutaha mu kiganiro cyacu mukomeze mu kigikire njyewe nari Liliane Iradukunda. Ничего не делай. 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 Ничего не